sikia isi reba nibiki n'uyu nguyu tuza umbwira what's wrong nibiki fine mutuze mumbwire kijya mbere hano Queen okay It's okay. Funny? Queen, niki gituma wigunga gutyo? Mandeka. Wabaye iki? Ndeka ntacyo nshaka kuvugana nawe. Iki? Ntacyo nshaka kuvugana nanjye? Ntabwo ushaka kumenya ikintu cyatuma wigunga gutyo? Ngaho mbwira, ni ikihe kibazo ufite? Urakimenyese ugikoreye iki? Ibi byose si wowe bitera harundi. Urakimenya ngo ugikoreye iki? Iyo atabaho ibi byose byakabaye biri kuba. Umva Queen, winyuke nabi mwana wanjye. Queen urabizi ko ngukunda. Queen uzi ko ari we mukobwa mfite. Uzi igisobanuro cy'urukundo? Uzi igisobanuro cy'urukundo? Ndakizi. Ese nigute wifata kuvuga ngo urankunda? Nigute wifata uvuga ngo urankunda? Inshuti zanjye ziza kunsura hano ukazirukana nk'imbwa. Nigute uvuga ngo urankunda? Ubeshya ngo uri kunshakira amashuri kugira ngo mve mu maso y'umuhungu nkunda. Nigute uvuga ngo urankunda? Fanny, neza bite? Sorry nakubwira. Shana kundi ndabinkoze tu. Umva rero ikintu nagushakiraga. Ikintu nagushakiraga ni ukumfasha Tom.
gute Tom yananiye yakaniye kubera mama wa Queen ibintu yakoze nyine cyagiye aproposa Queen. Okay, bira bintu biteye agahinda birababasha. Ariko nanone ntabwo Tom yafata umwanzo wo kwihimura kuri nyirabukwe. Wejo hazaza. Niko yavuze se? Niko yavuze. Aha. Rero ikintu cyakufasha mbabarira tujyana akakanya. Nundi wamaye igihe nagutindishe nagucerereje reka tujyane tujye kujya inama Tom areke kwihimura ashaka kwihorera. Arashaka gukora mu mabara adasanzwe kuri nyirabukwe. Yakaniye nyemera ngo natugende. Tujye kugira inama Tom ngareke kwihimura kuri nyirabukwe. Urabishyigikiye se? Ako Alex. Mama Queen uramuzi? Uramuzi? Reka ndebe Tom nimere nibihari mbwe ko nje kumusura tumutungo. Oya nge ntago ndi kumwe nawe ariko. Nimba wowe ugiyeyo ntago nge nemberanya nawe. Ntago bishoboka rwose. Mama Queen ni umubyeyi mubi. Mama Queen akwiye kubona nawe ibintu bibi nk'ubyo atanga. Kuki se nge najya nge ntago nagwerekeza. Ntago bishoboka. Fani. Ona Queen muri inshuti? Uzi ibyo mama yankoreye? Buretse yagukore biki? Nge tubyihorere Mama Queen ni umubyeyi mubi nge Tom nyihorera kuri ibyo ashaka. Mbwira ibyo gukore basi nge tubyihorere. Nabyo ushaka kumbwira se? Ntabyo nkubwiye. Ibyo byo kuvuga ngo ngenda guherekeza nibyo ntakora. Nge nawe twabaye abizerwa imbere ya nde ya Tom adutumira mu kiro cyo kuproposa Queen. Ndabizi. Binapfa ako twagize n'amahirwe. Okay, n'umugisha. Aza nyuma gato ashoje kwambaka impeta Queen. Ariko bira bintu byasebeje Tom. Urabibonye nyine? Narabibonye. Wishyura umukobwa w'inshuti yanjye ngo ajye kuryamana na sheri wanjye. Tuvuga ngo urankunda ari wowe wica ibirori by'ubuzima bwanjye binshimisha. Nkorangiza kuvuga ngo ukavuga ngo urankunda. Ahubwo uzambwiraho mama wanjye aba mbimenye ko utari mama wanjye. Kuko iyo uri mama wanjye ntabwo wagamura ibintu nk'ibyo ngibyo. Queen Mana kintu ushaka kuvugana nawe ndakwinginze. Ibyo nifite mu mutwe wanjye ni byinshi, ibimbabaje ni byinshi, umbabarire uzanongereraho ibindi. Ndagusabye basi kuri injuro ndakwinginze. Queen reka ntega amatwi mwana wanjye. Urabizi ko niwe mukobwa mfite kandi nkwifuriza ibyiza gusa. Ibi byose bimbaho ntabwo ari ukugira ngo ubabare. Ngewe ndagira ngo ugire ejo hawe hazaba heza ku buryo no mu myaka yanjye ko ngana gutyo uzasaza ufite ibyishimo. Kwirinda gushakira ibyishimo nta ibyishimo ntago ari amafaranga gusa. Ibyishimo ntago ari ugutaha mu nzu nini. Ibyishimo ntago ari ukubona ibyo wifuza. Ibyishimo ni ukubona n'umuntu wifuza, umuntu ukunda, umuntu uzagufata uko ubyifuza. Niko Queen umunsi umwe wazicuza byazagenda gute mu buzima bwawe? Mana ujya kubana na papa ntago wari uzi ko nimba uzicuza cyangwa utazicuza. Kuko ubuzima ni gatebe gatoki. Ubuzima buzenguruka nk'ukwezi n'izuba. Uyu munsi burakeje bukira. Ibyo byose nawe nta kimwe Mama ntushaka kunyumvira mwana wanjye. Mama ntacyo nkeneye kukumvira. Queen urabizi ndagukunda. Ntacyo nkeneye. Nzicuze nta kibazo n'ubuzima bwanjye n'icyo uzaba warabwangirije. Ariko please leave my life alone. Ndeka njyenyine ngira amahitamo yanjye. Muri byo nifuza gukora, mbeho uko nifuza kubaho, mbane n'uwo nifuza nabo nifuza kubana nabo, pana bo mu mpitiramo. Narihanganye nanze kubakoza isoni, nanze gukora buri kimwe cyose cyabababaza. Queen ndi mama wawe. Mama nta kintu nshaka kumva, please ndakwinginze pe. Byose bihora byisubiramo. Ubwo nk'umuntu asanzwe uzinze ni kazi ke ntago bindi bano ndi mu rugo. Ntago ndi mu rugo. Injira harafunguye. Mushinga mugomba gukira ko mubona akingwa kitakira. My queen? Yes, please. Wow. Acyari keza byose. Acyari keza cyane.
Yeah, star. Mwiriwe. Asoza umubyeyi. Mama. Please, come on. Ntukajya utera amaboko umutima mubi. Mama aratamwiriwe. Mama. Twarasebye igihe twatakaje nyine narakibonye ariko mbabarira winaniza reka tugende twicaze Tom tumugire inama areba hazaza areke gukora ibintu bishaka kanya byamwicira future kandi ntabwo Queen yazishimira uburyo Tom yagira ute ya treatinga mama we sibyo mbabara ndakwinyize reka wikwinaniza nshuti yanjye ntabwo naguherekeza wabonye ukuntu yaje akamukurura wabonye ukuntu Tom yasigaye yasebye umva reka Tom akora ibyo ashaka nimba ushaka no kujyayo ujyeyo wenyine uzi ikintu nshaka tugira inama Tom ni ukuvuga ngo Tom agiye kujya mu muryango wo kwa Queen agomba kwera imbuto akerera imbuto mu muryango ukazamukunda gake gake ntabwo bahita gukunda direct hakuzi kusetsa urukundo ruza gake gake sibyo urabona uriya mugore w'inyamaswa azatuma Queen akundana na Tom wimwita inyamaswa reka nkubwize ukuri Fanny mbara tugende ndakwinginze let's go Alex rwose urabizi turi inshuti uri inshuti ya Tom ndi inshuti ya Queen ariko ibintu byo kujyana ngo kugira inama Tom uwo sinjye ni ukuvuga ngo ushigikiye Tom nyine yihimure Tom nakora ibyo ashaka yihimure je ntago binde oya yihimure ibyo nibimurebereka njyewe nimba wumva ushaka ko nyine ngo agenda ngakitwara neza agenda umugira iyo nama ngenda ndashaka gufasha Tom ariko nge sinajyana ndashaka kumushyigikira nkamufasha nkamugera inama akaba umwana mwiza akera imbuto ramugore akoreka nkubwiye Alex uzi ko ushobora kuba waribagiye uriya mugore ntabwo namwibagiye ese uribuka kuri birthday ya Queen for the first ndabyibuka twari duhari turi kumwe waribonye ukuntu yarebaga narabibonye Mama nababwira ijambo rimwe rero reka nkubwire wenda arivumbuye ariko bagira ngo uze kumubwira aya magambo ntabwo ngenzwa n'ubusa muri uru rugo ni wowe wenyine uzana aha kandi mu by'ukuri nzamuzanira inzoga n'inka kandi azakuma Queen, I'm serious uyumubwire Simbwiye ko Imana ariyo ibavuga no ntabwo ashobora kwibehavinga like that just let her okay imbere y'umukwe we come on ntabwo ni n'agasuzuguro by the way just stop it okay I'm not happy with it okay meze neza ariko uzamubwire ko nzakurongora nzakurongora kabisa ntabwo se manje sinateza ko ari ikintu nkeneye but I can take wine even is the red one ariko nsunganiriza nsunganiriza niba nari nkumbuye kubera ko mu by'ukuri undutira byose muri iyi si kandi naguhaye umutima wanjye nawe mbajije and the love that I gave you by'ukuri hamya neza ko urukundo naguhaye ntigeze rwibeshyaho nagukunze nabitekerejeho kandi mba numva nzaba n'umukunzi nibyo mba mbibona intambara undwanirira uburyo wangwa n'ababyeyi ubwanjye ibyo ndabigushimiye kandi nzabikubahira that's great I love you mother Queen I'm coming
Queen ndagukunda. Cyakoze utanangaburiye iyo ngeze mu rugo birananira. njyewe noneho cyakubwira ibintu yankoreye nibwo wamenya ko njyewe ariyo mpamvu ndishaka kureka Tom agakora ibyo ashaka. Wambara ukambwira ibyo bintu koko. Wambara ukabimbwira, wambabareye. Tubyihorere uzagenda ubimenya gake gake. Okay. Sinekende. Yego mugore. Nkeneye support yawe kurusha uko bitekereza. Mbabarira ndekure. Ndekura Alex ijyane nimba urugendo ugende wenyine. Yewe ya mugore yarankanze inshuti yanjye yarankanze gutya ngira ubwoba ndatitira. Umva Tom ane ikibazo ndetse mfite ubwoba bwa Tom ashaka gukora amabara akibuza amahirwe kwegukana Queen ariko yeremba turiya mugore yabona ko yibeshye akamumuha. Ahubwo reka nkubwire ngende Tom bitewe n'ibintu yabukoreye akamusebye inshuro nyinshi nanjye najya upfa ko umukobwa wa nkunda nunyimye makuru se bukwe wa Tom arabishyigikiye. Queen akunda Tom unyimye makuru ibyo ashaka ndaje mperereze ibyo yagukoreye byatumushyigikira Tom gukora biriya bintu ashaka azakora ibyo ashaka. Genda umugire inama zikosetse gusa ubitekerezeho. Ariko Tom abumva rwose uteze yombi. ikintu nshaka kubaza kiukweli nta hantu hibanga waba uzuranye na Queen byibura Yewe hatari ahangaha se ndakubajije nanjye nta hantu muziranye. hagira umuntu mbeshyera rwose sinzi wenda impamvu mubajije icyo kibazo ariko mu by'ukuri nta hantu tuziranye. Yewe ageze muri uru rugo rwanyu kubera umukobwa wanyu ntabwo rwose nigeze nzanwa na mama Queen. Kandi ikindi ntabwo ndi kavukire n'ahangaha. Sintekereza rero ko hari icyamuzana nawe wenda ubundi buryo budasanzwe nk'uko mubyise mu buryo bw'ibanga. Hadivuga mu rugo ni Kamembe. Kamembe ni Rusizi murenge wa Kamembe niho mvuka. Yego nuba ntabwo ari hano imodoka ni nk'amasaha 7 kuva inangaha niyo bigwa nta hantu mpuriye rwose n'uyu muryango uretse ko wenda kubw'amahirwe Queen yaduhuje. Okay. Kamembe That yes Kamembe. Kamembe murahazi se? Okay, ntacyo. Toma, I'm so sorry. Gusuzuye gute ubu? Umusuzugura kandi. Nyine gusuzuguye gute? Ugira gutyo we na Thomas. Mwikora ibyo mwikora imbere yanjye kandi mu rugo rwanjye. Murangize musomane. Harya kwi ndi cyane mu rugo. Uri mama wanjye. Ukaba umugore wa papa n'uzari ikindi. Maze igihe kingana iki nkubwira ko umuhungu ndamushaka hano. Asema ubu wirengagije ko njye nambaye impeta ye. Mu minsi rimwe tugomba gukora tukabereka ibirori. Zane nkagenda urageragezwa kuri isi. Mana uzandinde gukora amaraso. Uwite uzafata akaboko kanjye katazakora amaraso. Kwi
wowe na Thomas niba mwumva mushaka ubuzima bwanyu nimutandukane ku neza kuko nimudatandukana ku neza muzatandukana n'urupfu mwe uracyatsimbaraye ma nanjye niba ushaka ko ntandukana na Thomas nanjye urambura ukitona urambura ese mama urambura mama ntabwo njye wamuta ngo ese urambura iki njyewe ntabwo nzigera ntandukana na Thomas ngo ku mpamvu ntaze ese ubundi Thomas yabatwaye iki Thomas yabatwaye iki urapfa kuntu urimo umokera nyine Thomas yabatwaye iki nuko ngo usigaye vuga masuku gusufara suku kubwira naba ariko njye ntabwo nzigera ntandukana na Thomas ku mpamvu ntazi Gabi yaraje rambwa ngo ntandukane nawe ndabyemera ndatuza ndabyakira ariko ahangaho ntabwo nakihangana ntabwo bishoboka sawa ntabwo bishoboka ma okay ntabwo bishoboka njya kugira ngo ntandukane na Thomas nzapfa mve muri iyi sima fungura umunwa wawe umva nkabwire ntuzatandukane mukomeze mugumane burundu iteka ryose wenda kuntu ugenda ubona igikuru ni uko ukunda umwana wanjye kandi nkabibona yego kandi nawe akambwira ko agukunda ko mbashyigikiye byonyine rero birahagije kwini ni wawe murakoze nagize ubwoba ngira ngo wenda mwumva irusizi ariyo bigwa ukaba wenda mutamu umukobwa wanyu ngo mujyanye ipfiyo ngiyo nubwo ntekereza ko atariho nzatura ni ukuri nzatura inahangaha kandi ndabashimiye usi n'umuryango wawe niho iwacu bose baba papa na mama kera naje i Kigali guhiga nyine nk'abandi bose narangirije kwiga inahangaha mpita mpaguma ya good sawa ubwo ni ibyo nabyo ndabona ntabwo nari mpazi nzabajyanayo rwose ninjya kubenga umwereka ababyeyi ko n'ubundi mumpaye ngiye mwarambonye ariko ababyeyi banjye bakeneye kumubona wenda nubwo bashaje birumvikana sawa mukomeze mujye mu byanyu mubitegure neza nta kibazo nawe ndahari to support you. Thanks Daddy. Murakoze cyane kandi ndabashimiye. Ndabashimiye rwose kandi ndanyuzwe nzamufata neza. Niryo sezerano naba. Utanamufasha neza ntabwo. Okay. Opa, umwanya wanyu ndabashimiye kandi mwakoze kuntumira rwose Imana ibaha umugisha. Okay, tusangire. ubu nacumuye igihugu kugira ngo mbone ubuzima bumeze Queen? Yawe papa. Ni iki mbere hano? Queen? Queen kapuse urakanye cyangwa? Komeza uzi. Komeza uzi ngwino muze musone. Nikijya mbere hano muri urugo. Baraje. Mama Queen ndavuze ngo komeza uzi. Ndagira ngo musobanurire niye mikino urimo nkina n'umukobwa wawe. Ko nde ufunga ibifurumba ugiye